Ntabwo nabona izina yita. Aleluya, Imana ishimwe. Ntabwo nzagaruka ngaho nubwo imiryango itaha. Aleluya, nubwo nta muvandimwe wakureba, ariko Yesu aratureba. Jya mbura izina nita uyu mwami ngo ni umugabo, nanjye ndamwemera. Ni umugabo, nanjye ndamwemera. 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 Haleluya! Nta muntu urabyumva. Urabyumva ari gutera haleluya. Ni umugabo, turamwemera. Haleluya, haleluya! Aba ngo mutangabugingo, nyir'ubutungane, nyir'imbabazi, niwe watugiriye imbabazi. Haleluya! Umuntu arakubabarira ejo akibuka. Mana ishimwe! Kama uzi ko umuntu ajya kubabarira, bwacya akagucyurira imbabazi yaguhaye, ariko uyu mugabo niwe ujya ubabarira ntiyibuke. Haleluya, niwe ujya wibuka. Niyo mpamvu umuririmbyi wa 385 yaravuze ngo: "Murinzi we, menyesha igihe." Siko mwatashye? Nimba mutatashye, mumumpere. Haleluya, Imana ishimwe! Nyir'imbabazi, nyir'ubuntu, mbuze amazina namwita. Mbega ukuntu agira neza we! Haleluya! Mbega ukuntu tujya ku maseta akaduha kuryama! Ko ababyeyi we, muyihe impundu! Imana ishimwe! Dore ukuntu agira neza, ni ukuri. Mbega ukuntu abeshya i Kigali abandi barahananiwe! Ariko abantu baba i Kigali, muyimbere cyane. Uzi ko tuhaba baduhaye iminsi? Buriya azahamara kangahe se? Ngo buracya bamusohoye. Urabyumvise rero? Reka, iyo umuntu abyumvise ndabimenya. Buracya atagihari, ariko bakaduha iminsi, Imana ikaduha ibihe. Haleluya! Bakaduha iminsi, Imana ikaduha imyaka. Haleluya! Oya, muri kubyumva cyane. Mwikirize. Oya, ujye umwikiriza. Imana ishimwe! Ariko Imana ibeshya i Kigali. Dawidi ngo aba muri iryo shyamba imuzi. Dawidi ngo: "Ngwino tuganire." Abwira Imana, arayibwira ati: "Data yampfunyikiye ibi n'ibi, wowe wampfunyikiye iki? Wampaye kuba mu ishyamba, nkajya ndagira bene data bakaza kugurisha bagiye kwiga, njyewe ntagira ishuri." Haleluya! Ariko Imana iratuzi. Imana ajya ngo nkubwenge, Imana izi aho utuye. Haleluya! Izi icyo yakuvuzeho. Nimba yaravuze ngo uzarama, uzarama. Nimba yaranavuze ngo uzapfa, uzapfa. Haleluya! Yarizi icyo yamuvuzeho Dawidi. Yari ibizi ko Dawidi aba mu ishyamba. Amen. Kama ahantu dutuye Imana irahazi. Haleluya, Imana ishimwe! Ibi bizi ko waburaye. Uzi ko ijya ivuga ngo: "Ndakugaburiye ibyo waryaga bigashira." Nsigaye ngira umuhanuzi, nsigaye ngera mu iteraniro mubwira umuhanuzi: "Umwaka ungaburiye, ma urabizi ko nkwiriye ibiryo," kuko hari igihe bivuga bikagendera rimwe, ukamara iminsi uvuga ati: "Mwana we, ni wowe wavuze ko ungaburiye, ko byagiye?" Amen. Irakubwira ngo: "Ndakugaburiye," ikagucura kugira ngo nubona n'umuntu wasonje uzibuke ko wigeze gusonza. Inzara yajyana mama, inzara yarandiye, ndayizi njyewe, inzara ndayizi. Naryamishaga umwana akamara iminsi 3. Haleluya! Yabyuka nkabona ari kudandabirana kubera inzara. Njya kwiga guhinga ntazi guhinga. Haleluya. Isombe itagira amavuta irimo n'umunyu w'umusabano, iyo ndayizi. Nahondaguye vuba vuba nkahita mbiza, tugahuta kugira ngo uwo munsi uramuke. Haleluya. Impungure zidahiye ndazizi, narazihingiye, nkarara nzitetse, nkazihekenya nka saa 6 z'ijoro. Hanyuma uyu munsi mbwiye ngo nguhaye ibiryo, nzirara umuntu naza ambwire ngo arashonje, mubwire ngo igendere. Haleluya. Reka nkubwire mwene da, ntuzagire umudayimoni umena ibiryo. Hari abantu baba bashonje, barariwe n'inzara, inzara iraturya. Niyo mbonye uwo mwana arimo abidabanga mukuru, ndamubwira nti wibuke ko hari igihe twajyaga turyama iminsi 3 igashira tutazi n'uko umwotsi ucumba, twanabibona tukabura icyo kubitekera, nkajya gutoragura ibintu by'imyumbati, ibiti by'imyumbati bifinira. Haleluya! Bashaka ibijerekani byo gutanisha izo nkwi. Ni njyewe uri kubikubwira, ndagira ngo nkubwire ngo komera. Haleluya! Uwashonje ni urya, utarashonje wayivuga. Amen. Amen. Uzarya mubirimo. Amen. Irandya we, irandya we. Hari igihe abantu bajya bivuga bakavuga ati twebwe muri Covid twaranabimenaga. Nakibuka ukuntu nari mfite inzara, nta mwene wacu wampamagara ngo ampe n'igihugu. Haleluya. Yabwira Uwiteka ngo Mana we, inzira zansubiza mu Bugesera uzazinyuranye, nahigiye amashuri y'imyaka 5, inzara indirayo ndayizi. Amen. Abari kumva gutabara kw'Imana, haleluya. Amen. Niho nagarutse pima bya biro 48, ngarutse i Kigali irambwira ati mwana wawe nzakugirira neza. Iyo ibimbwiye niyo yaba itaraza numva ndimo mbyina, mpita mbifiringa nkabyumva cyane, nkavuga nka mini. Haleluya. Iyo mpaye ikiro cy'umuceri numva ndimo mbifiringa, nkavuga ngo ejo nzatunga umufuka. Imana ishimwe. Yarandiye, ndabyibuka ntigira umugore, ndamubwira ndahinga, arambwira ati umugabo ntaraza, kwari uguhingira ibigori impungure. Amen. Wayumvise ya mana? Hare. Uraza uyu munsi ikakubwira ngo nkugiriye neza, bugakika kukubita 100,000, ukirukanka ugahasa itongo ukayimiragura ukagaruka uje kuyishyura. Ngo Mana ngo wongere ugaruke byashize. Hari abo yabihaye. Amen. Wisubire inyuma nka Mukaroti yasubije amaso inyuma ngo ahinduka inkingi y'umunyu kubera izo yarebaga asize. Amen. Nari umugore uba mu nzu ntarapfusha umugabo, ntazi ngo abantu bapagasa bate, yaba we amata agashira andi yinjira. Haleluya. Baze nziza nkabanyishizemo, namanuka ngiye gusenga mpetse uruhinja natwikiriye. Ati ariko Mana umugore wa Patrick ni mwiza, ati urareba ukuntu yambaye neza. Haleluya. Satani nawe bari kugurya isaka buri gihe. Abategereje iki? Yishimira ibyago byawe, ntabwo yishimira ko iyi modoka Imana ikuvuzeho iyisohoza. Iyo isohoje akubita agatoki ku kandi utayibere maso imirinduka munsi y'umukingo ikakubera igare. Ayiwe, haleluya! Ikakubera iki? Ndabeshye? Amen. Arambwira tuze kugaruka nka saa 11 nibwo umugabo arabaje. Nabwiriwe subiraho ndagenda nti narinje umugabo aza mu ma saa 12, bivanaho nabijyanaga ni nko kuva nkaho ujya mu birembe pfiri, ndabijyana nshyira ku ziko mbwira Imana umwana nticaraho, turagurana turacanira, nakoramo Kikataruka kikagwa kwiriya. Nkajya ndira nkavuga ngo: "Mana, wigeze wavugana nanjye kuzangirira neza?" Mariya agatakara mu ziko, nkahuha nkacana, mwana nawe agahuha, mwana akajya asinzira cyane. Ntibaratwikira ahantu hatabona. Ayiwe, kanguka! Haleluya, haleluya, amen. Saa 6 z'ijoro mbonye zikubisemo, ndaterana tujye guhekenya, tunywa amazi, ntidupfa kurwana nabyo. Ariko Mana, mbera Yesu icyubahiro. Ndagira ngo umuryango, Imana niguha ubugari, uramenye ntuzibagirwe. Yabikwambura mu gahe gato, wagaruka ukagaruka gusiketagira ngo urimo urasenga, kandi uhera inyuma kuri zeru, utambuka yagiye. Amen, haleluya, Imana ishimwe. Nari ndimo nkubwira ngo inzara iraryana. Mwene so nakugera ashonje uzamuhe, kuko ibintu nagira ngo mbwire, nta muntu ujya upfa ngo abijyane rusororo. Amen. Twigwizaho imyambaro nibyo, tukigwizaho ibiryo, tukigwizaho inkweto, mwene so yambaye uruhengamye ubireba. Haleluya. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo kora mu cyo Imana yaguhaye, ubibe, kuko kubiba bizana umugisha kuruta guhabwa. Amen. Njyewe ikintu nazapfa n'Imana ni ikintu kimwe. Mperutse gusengera umuntu mu Bugesera, yampamagaye duhuye ari ubwa mbere, ntuzwi harirukanka, ati: "Baba we," ati: "Reka mpamagare umutayeri nari narahaye igitenge ngo akindodere, ati akinyoherereza ikijyana ujye kugikenyera." Ngo ukoze Imana we! Haleluya! Akozweho nanjye akinga ibyo ndavuga ni nanjye nkibibye ku wambaye ubusa. Amen, haleluya. Tubibe, imirimo niyo izaduherekeza. Tabita yazuwe n'imirimo. Amen. Amen. Niyo yamuzuye. Baroko twere kurya twikunda, inzara irajyana. Amen. Yesu ashimwe. Sibyo rata? Abazi Imana yabo niramara gukomera. Uzi impamvu Yesu yavuze iri jambo? Haleluya. Nuko tuzakomerera mu bikomeye ikatugirira neza, nuko tuzatabarwa bikomeye kugira ngo tuzibuke n'abo dusize inyuma. Hari igihe Imana iguha imodoka, ukanyura ku muntu ari kunyagirwa, kwibagirwa ngo atansigira imodoka micyondo. Hajya uvuye he? Warayivukanye? Ni so wayiguhaye? Amen, haleluya. Mera Yesu icyubahiro. Babwiye nabi se? Haleluya. Uracyankunda? Haleluya. Kangurira uwo muntu. Sigaje nk'iminota mike cyane, ubwisigaye uraza gutuma nyibwiriza duhagaze twembi, ko nanjye sinda. Amen, haleluya, haleluya. Iyo ugeze mu nzu kwa Data, niyo waba urwaye ukarigondeka, Satani akomeza kongora amajwi ngo urarembye, kandi hano twaje gukira indwara. Iyo ushaka kuyikira urayirata, ugasimbuka, wasimbuka haleluya, ugahita uba mushya. Mudayimoni wagukururaga agahita agira ute? Ashya. Haleluya, Imana ishimwe. Nakwibutsaga nkubwira ngo mwene so nataka mutakane, ariko abarokore b'iyi minsi barikunze, bigwizeho imiya, ntibashaka gukorera Imana mu byo Imana yabahaye, ahubwo barashaka kumva icyo Imana ivuga gusa. Muraguye ko ni ukuri. Dusenge, tugire imirimo, tugaburire abashonje, twambike abambaye ubusa. Haleluya. Bibiliya yaravuze ngo Tabita yazuwe n'imirimo, kuko atakiranukaga, ariko yakoreraga Imana yambika abakene. Haleluya. Amen. Imana izaguha ikimodoka, mama, icyiza cy'umukara mbonye. Anabirimo, Imana iba yamubonye. Amen, haleluya. Aravuga ati: "Umugabo wanjye kiriya cy'umukara nicyo cyagira ute?" Yatujya. Usunika aho ariko yera yaje gusabira umutware iki ikimodoka, Imana iragitanze. Haleluya! Igize ute? Iragitanze. Kuko umutware ntagitwara akananirwa, azajya abwira madamu ati nawe Ajya mwakira. Tugenda dutemberemo. Yewe. Iragitanze ma. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Rera Yesu icyubahiro nimba utaragera mu rugo. Harimo abantu bageze mu rugo bagiye guteka, ati turararira iki yose. Haleluya! Ariko muhumure, Yesu ni umwami. Yavuze ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza, abanzi banjye bakirebe bagire bati bakorwa n'isoni, basubizwe inyuma. Amen, haleluya. Haleluya! Kuko umwami Yesu agize ute? Papa, Imana iguhaye ubutaka. Imana ishimwe. Wanyumvise? Yewe upfuye utabawe n'Imana. Yewe n'Imana. Yewe upfuye warengewe n'Imana. Cya gihe nari ipfuye irantabara. Nawe wibuke igihe wari upfuye, wishinga se. Haleluya! Wishinge. Reka mbyine, reka nkore umubyizi kubera ko ntembwa nayo. Haleluya! Wishinge rata, wenda wasize wegetse agaceri, utaha urakanywesha amata, wishinge. Haleluya! Agihe wari upfuye warengewe n'Imana. Upfuye watabawe n'Imana. Cyagihe nari mpfuye disi, wacyumvise icyo gihe cyarashariraga. Wenda uyu munsi yegetseho. Ingiriza abana ni namwe, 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 ingiriza abana ni namwe. Imana igukingirize ntibakubone, kuko iguhishuyeho gato. Ayiwe, haleluya! Iguhishuyeho gato. Haleluya! Ariko Imana ishimwe, Imana abo yakingirije. Haleluya! Abo yarengeye. Haleluya! Abo yatabaye. Haleluya! Imana ishimwe, Imana ikunkingirize ntibakubone. Ntimubibone. Hari icyiciro twari duhagazemo, kura umwenda nijoro nkawambara mu gitondo. Wacyumvise icyo cyiciro? Icyo gikombe wakinywereyeho kirasharira. Amen, haleluya. Imana imaze kunkingiriza inkuye i Bugesera, irankingiriza, iranyambika, yambika inkweto nziza, nta n'isakoshi bijyanye. Najya ku gatuti nyoboye iteraniro, bakavuga ati: "Mama Pasi ni umuhanuzi." Uzi ibintu Satani yankoreye? Yaraje, ibintu byose babikura mu nzu, nsanga umujura yanyibye duturanye, ajyana buri kintu cyose n'irangamuntu. Nshaka indi nshyashya, nsanga hashashemo agakeka konyine n'amashuka yajyanye na matera ebyiri. Amen. Mpera Yesu icyubahiro. Umwana ararira ati: "Mama." Yahise angirira imbabazi ati: "Urarara yewe?" Ntiyibaza aho ari burare. Ndamubwira ntituza. Numva ijambo ritsikamira umutima wanjye ryabwiye Yobu. Yobu avuga ijambo rikomeye ngo: "Navuye mu nda ya mama ntacyo nambaye, nzasubira mu nda y'isi ntacyo." Satani ajya aturwanya mu gihe cyo gutabara. Haleluya! Utabaye maso, umugisha urawunyagwa. Imana ishimwe, amen. Ariko Imana ishimwe, hashimwe Yesu utaremeye ko dukorwa neza. Mama, hashimwe Yesu utajya wemera ko isoni zikwega zigahagarara inyuma y'urugo, zigahengereza, ariko ikazibwira ngo: "Nturi bwinjire, ndamurinda b'amahoro masa." Haleluya! Imana yacu ishimwe. Ndakurinda kubera ko nakuvuzeho abantu badahari. Imana ishimwe, haleluya. Ariko umuntu wanyibye ari umugome, ibishyimbo bihiye yarabijyana, n'akawunga arakajyana, n'isabune arayijyana. Wabyumvise ukuntu yari umugome? Na Bibiliya arayijyana ngo urinde. Ariko nabwiye Imana gusa ni ukuri, yajyaga gutwara Bibiliya akavuga ngo: "Ngiye gusenga." Ngewe umuntu yarambwira ati: "Mwe na runaka ari we wikoreye ibintu." Ndavuga nti: "Oya, warebye nabi." Kandi yanteze ngo mutware, yari umumotari duturanye. Ntiwarebye nabi kabiri na rimwe. Wumve ibintu by'Imana. Imana irakureba ikakwihorera, ariko igitondo kimwe ikaguhemba nabi. Haleluya! Yagiye yakoraga akazi k'ubuzamu, ararira botike, arayisahura nayo yose, ayimara, ahita atoroka aragenda. Umugabo nyiri iyo botike ari umumotari, baza guhurira hariya Kicukiro Santere, aramucakira amuga ati: "Utwire tunakubure, muhite mwimuka munanyerere." Haleluya! Mpita nibuka ko bigeze kumbwira ngo nibo bahuye nawe yikoreye. Haleluya! Arangije bahita bamwijyanira hehe? Kuri RIB Mageragere. Wumvise ukuntu Imana ihemba? Haleluya! Korera Imana, izaguhemba neza. Imana yacu ntabwo ibesha. Haleluya! Imana ntijya ibesha. Ubu yicaye Mageragere, kandi ndimo ndambara baze y'iryibiri, yarajyanye Londoni ya bitatu. Kama wayumvise, yarongeye impembane. Abantu bari bishimye ngo: "Ah, karabigenza gate." Abantu bose siko batwishe, karabigenza. Ariko Imana ni umwungeri. Dawidi yaravuze ngo: "Uwiteka niwe mwungeri wanjye." Haleluya! Yesu abampera umugisha. Haleluya! Mama, turagushimiye, tugushimiye ko wera ukiranuka, uri umwungeri w'intama, utaragirira ibihembo, witwa Imana Rubasha, uri Karuhura, twarakubonye. Sengera ababyeyi bose biriwe imbere yawe, sengera abagabo bari imbere yawe, komeza kubagirira neza, ubaruhure imitwaro ibaremereye, kandi ubahe umugisha kuko wabivuze izina rya Yesu. Urakoze ko wumvise gusenga kwanjye. Bereka ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo ababitegeye bakorwe n'isoni mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana, abanyazwe ubongerera umunezero kuko uri Imana y'amahoro. Ababuze inzira ubacire inzira, ababuze uburyo ubaha inzira kuko uri Imana. Urabishoboye. Pfumbatuza ikiganza cyawe, umuntu wese azagarurana ishimwe hano, kubera ko ugiye kutanza gushima. Amen.